Hari ikintu yamfasha rwose, ubwo yambwira ahantu hose byarangiye. Mwerekane kuri kamera neza, mwerekane kuri kamera neza, ntabwo turi kumureba neza. Mwerekana amaguru yose, ibice byo hepfo byose. Kariya ni akaguru kabyimbye. Ewe. Aho ukoze, komeza umanure hepfo. Yego, manura ngo hepfo. Manura hepfo. Mugabo, uri kubibona? Ndabibona. Mana nyagasani! Afite imyaka ingahe? Afite imyaka 8. Noneho urimo uranyumva neza? Bamwita? Uyu mwana yitwa Keza. Keza? Yego. None rero ngiye kugufasha, reka nze muvure. Watweretse mu maso se y'uwo mwana? Uyu mwana njyewe nkoresheje ihembe ryanjye, ubona ko ryaka uyu munsi, ubona ko utsimbagira hejuru, urabireba ariko? Yego. Niko rero ngiye gutumayo ibigomba gukiza uno mwana. Urabyumva? Yego. Nkurikije ububasha nahawe n'abakurambere. Yego. Nitwa Kibasha, Kibasha byose. Ni izina nahawe na sogokuruza navutse, aje kundeba ampa ububasha, ati: "Umwuzukuru wanjye igihe nzaba ntakiriho wise Kibasha azabashe byose, azabashe byose n'Imana." Ubu noneho uramuvura Uyu gute? mwana- Kujya tubireba natwe. Uyu mwana. Reba kariya kaguru ukuntu kameze. Urabona ko ari akaguru kameze, akaguru ko kameze. Ngiye kumenya icyateye kariya kaguru, nindangiza iri hembe, uko uyu mwotsi wagiye uzamuka, niko rigiye kuzamura ibigomba gufasha uriya mwana akagira akaguru kazima, na biriya bintu bikavaho. Kakamera nk'aka ngaka ndi kureba. Nk'ako ngako ureba. Urabibona? Singiye kubikora, ureba. Karame. Nk'uko wabintumye, dore amafaranga wampaye, ngiye kuyamushyikiriza avura uwo mwana. Ndayamuha nawe ureba, nk'uko wanyize ko ngende mbigukorera. Nta kibazo rwose, mfasha ni ukuri. Icyo mbasabye ni uko umwana wanjye yakira, kuko nta kindi kimpangayikishije. Yego. Fata uwo mwana, fata uwo mwana, urimo kumva? Mufate kuri ako kaguru. Hari umutoneke se? Ukoraho gusa, rambika intoki gusa. Wagafashe? Wagafasheho. Abakurambere bagushyizeho ibiganza byabo, ugiye kongera ube umwana w'umuntu. Abakurambere bagushyizeho ibiganza byabo, ugiye kongera umwana w'umuntu. Ngiye kohereza ihembe rikuru rero rize uwo mwana rwose, ndamufasha nk'uko mfasha n'abandi, kandi ndizera ko mu gihe gito nguhaye arakira. Ye. Ni ukuri murakoze rwose. Ngiye rwose uzatangariza abandi, ubereka ko rwose yakize, ababibona bose bo ku mpera z'isi bose, ubereke ko umwana yabaye muzima. Ngiye gutuma ihembe rikuru rigende rimukorere ibishoboka byose rifatanyije n'abakurambere. Muga kugira ngo kirebe biratwara igihe kingana gute? Biratwara igihe gitoya, iminota itarenze 20. Ibyo ngiye gukora ntabwo birenze iminota 20. Abakize pe. Ubwo ni Imana. Ntabwo ndi Imana, mfatanya n'Imana, ariko ibyo nkora bitewe n'ubushobozi abakurambere bampaye, binyemerera ko rwose kibona ko bishoboka. Ari kureba. Uyu mwana nta kibazo, ngiye kuba kariya kaguru k'ingenzi. Okay, uvure live ngo amafaranga yampaye mama Keza, reka muhe amafaranga nk'uko wayampaye. Niyo maze nsome no ku gatabi kuko wayanyereje. No ku gatabi k'abakurambere abafasha nako kugorora neza ibigendanye n'abakurambere sha. Twongere dusome. Itabi se rihuriye no kuvura umuntu? Birahari, ni umuti. Mama Keza, ubwo turongera tukubaza uko bimeze. Twebwe ntabwo, yewe, inkuru yanjye ngomba kuyitara paka amenye uko birangiye. Ugiye guhita umuvura? Ngiye kumuvura ubu rwose. Muri abo bakurambere wacanywe, nguwo ngenda genda gakiza wacu, ngaho ndagutinya, genda ngure gakiza wacu, ngo none kariya kaguru gasubire ubuzima, gasubire ubuzima, gasubire ubuzima. Dore n'ubufaranga bwawe babuzanye, bubere. Dore n'ubufaranga bwawe, ubwo bufaranga buri hehe? Ubufaranga. Dore ngaya pe. Ngaya uko navuye kuyabikuza ni uku nguku, ni miliyoni. Ngaho babyeyi nguwo ngako agashimwe kanyu ngako umwana wacu gakizamo umukize rwose. Mufate aya mafaranga batazagira ngo sinayatanze. Kabe kazima ko kana ni kwacyari gato gakeneye gutera imbere. Babyeyi bakuru ngaho utume bagombe n'abagambanyi, mukarinde bagombe n'abagambanyi, asigaye kazatunge gatunganwe kandi kabaho neza amahoro, nta bindi gasubira mu buzima bwako. Ubarakira se? Ubarakira pe, twatumye byagiye. Muhamagare se ndebe ko muhamagare rwose, muhamagare umubaze. Aranyitabye. Ka Mama Keza? Aha bimeze bite? Muganga arambwiye ngo yamukijije. Bana we ndashima Imana cyane kubw'uwo muganga, nawe ndabashima cyane rwose, yamaze koroherwa pe rwose. None se uwo ni wa mwana? Ongera twereke mu maso. Kwiki? Yewe mubwadusuhuze disi. Yo. Okay. Bite? Umeze neza? Hari ahantu hakurya? Ni njyewe muganga rero, ni njyewe muganga ukuvura. Ke nicyo wabwira muganga? Kuzaza mu Rwanda mukamushimira. Okay, rero reka Mama Keza, urabona ko urakize, uko wantumye nagutumikiye, umwana baramuvuye arakize, ubwo nawe ubutaha tuzadukomeza tuvugane kuri telefone. Urakoze cyane, nanjye icyo ngiye gukora ni ukuza kubashimira mu Rwanda. Ubwo munyamakuru ndamushimiye cyane, nawe muganga ndagushimiye rwose. Urakoze nuko mukobwa wacu. Muri abaganga rwose bashoboye. Nakwemeye uri umuganga w'ukuri, n'ahandi hose nzajya rwose nzatanga ubutumwa ko uri umuganga utabeshya. Mubere umutangabuhamya. Mubereye umutangabuhamya n'ahantu hose najya nabivuga. Okay, Mama Keza urakoze, nanjye wumbaye umutangabuhamya nk'umuntu wahigereye, nk'umunyamakuru wiyiziye ahangaha kuri tere. Ibibaye mwabibonye, uko byagenze mwabibonye, kugira ngo wakire uriya mubyeyi. Nyuma yuko umaze kuvura uriya muntu wo hanze, uriya mwana we akaguru he kakabyimbuka, urabona ugiye gufasha uyu mubyeyi. Okay, ngaho afasha uwo mubyeyi, natwe tube tubikurikirana akuntu bimeze. Madamu, ngaho mbwira ikibazo cyawe, wambwiye duhumuriza, wambwira uko tumeze. Murakoze muganga, ubu kundeba gutya narashize. Abantu bambona ngenda ku manywa, ariko sindyama, sinsinzira, ibintu birara binigagura, gasagurika, gashuhirana, nkenda gupfa. Fatire sonda ahangaha. Mbese umva ntabwo byoroshye. Nese wambwiye ko ndeba uri umubyeyi rwose usa neza, umeze neza, uba n'ahantu heza, kuba ufite ikihe kibazo? Niba ni amadayimoni bashobora kuba baranteye, ndakubwiye ngo sinsinzira, ndeba ibintu bikanigagura, nkasagurika mu buriri, nkirukanka cyumba, umva nkumva sinshaka kuryama. Ntabwo byoroshye. Ikindi kibazo kindi kinkomereye, nshaka amafaranga uyu munsi nayabona, ejo neza nkayabura, nkashaka icyo naguze nkakibura, nkashaka icyo nakoze nkakibura. Umva nuko ibyanjye bimeze. Niba wamfasha rwose wabimbwira kandi ukanabingaragariza. Maze rero mubyeyi, ubundi ntabwo mfasha abana kenshi mbasanze mu ngo. Buriya duhuye narinje ku mpamvu z'ubuti, narinzaniye umuntu. Ubundi tuba dufite icyicaro dukoreraho, tukagira abashinzwe kwitaba abantu, ariko kubwo ntakiye ngiye kugufasha ngo utabare. Amazina yawe bakwita nde? Bakwita nde izina ryawe? Nitwa Nyiranzage Solange. Nyiranzage mwene nde? Nyiranzage Solange. Mwene nde? Mwene nde? Ni ngombwa kubwira data? Mumbwire. Niho biracamo. Papa yitwa Ruvakwaya Andrea. Mama wawe? Yitwa Nyirarukundo Mariya. Ruva kwawe na Nyirarukundo. Reka mbaze abakurambere dukorana nabo nifashishije kino gikoresho cyabo. Iyi ni ihembe rikuru, iri ni ihembe ridutabara, iyi ni ihembe ritabara abababaye. Ukunda rishongoye cyane. Rirashongoye cyane, niko rifite n'ubukaka. Rifite n'ubukaka. None ni ry'iki rihembe se? Iri hembe ni ry'inyamaswa bita inyemera. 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 Ubu rero rigiye kumfasha gufasha uno mukobwa Nyiranzage. Ndebe abamugirira nabi, ndebe ikibazo afite, urumva? Menye ikibazo afite. Ugiye kumupfumura se? Ntacyo. Ababyeyi bakuru bakurambere bacu bakuru mugeri kuri mwe barize muri Nyiranzage mu murebera icyo azira, mukubite hasi mukubite hejuru, kuze mujye hejuru bakurambere mutungire murebe mutubwire icyo azira, mubwire abamutera abamugirira nabi, muvure murebe ko agira umutima. Urumva hameze hate? Ukumva uri gutera. Umutima urumva utera. Hano inyuma urumva hameze hate? Kumva hari gushyuhirana. Harimo gushyuhirana. Naho mu mutwe? Ndi kumva naho bisa nk'ibiri kuyamira. Birimo kuyamira. Kuyamira? Kuyamira. Bakuru rero mutubwire muturebe Nyiranzage wacu n'umukobwa akakobwa kanyu mugashyira kaze ku gicumbi bakabwira icyo kazira mukarebera bakagirira nabi. None se mukobwa ko ndimo kubona abo ucumbikiye hafi hano iwawe harimo umugizi wa nabi, urifuza ko byagenda bite kugira ngo ugire amahoro? Uramunkanira kandi umungaragarize. Ukugaragarize. Kuko mfite amanegisi abiri, habamo imwe ibamo umukobwa wiga muri universite, indi ikabamo umushoferi w'umugabo. Ubwo rero hagati ni waba uwo mukobwa wo muri universite simbizi cyangwa se uwo mushoferi. Ubwo kuvumbwiye ngo nabo mu rugo nibo bantu mbana nabo mu gipangu. Ese hari ikibazo mufitanye nabo ngabo? Ntago nesi ikibazo mfite nuko ndwaye, ntago namenya ngo ikibazo cy'umuntu ntiyago umuntu yakwanga ngo abikugaragarize. None ko yagutegeye mu marembo utashye kwimaranye igihe bigenda bikura, kandi ko wifuje ko tumugaragaza, mu gihe twamugaragaza wabyifata muti? Mu by'ukuri njye ni mumungaragariza mukanamuhana. Sente zanyu mu ncyenda zibaha zirahari. Zirahari. Twe uduhemba rwo twakugaragaje igikorwa nicyo ngiye kugaragariza kugira ngo ugire amahoro, abakurambere bacu baguha amahoro, utunganirwe. Mugiye kumugaragaza uwo muntu? Ngiye kumugaragaza. Namukugaragariza biragenda bite? Muga numugaragariza naguhaye amafaranga mfite ubwoba nti bishobora kugira icyo bitanga cyangwa ntibigitange, ariko mfite inka ndarebamo imbyeyi nayo ndi buyiguhe uko umwemereye inka. Inka ndayimuha kuko ibitotsi amajoro yose ntasinzira ndahangayitse. Umva nta mpuhwe uri bumugirire cyangwa imbabazi? Ndayongera. Nta mbabazi uri bumugirire cyangwa ntazo? Inka ndayongera. Urabyemeye ko inka ndayongera kuri aya mafaranga? Ko yo wamuhaye irongeraho n'inka? Ndongeraho inka. Reka abakurambere rero tugutabare. Kandi abifitiye ububasha rwose. Reka abakurambere bagutabare. Ntabwo ndi kukubeshya, inka ndayiguha. Wongere utunge kandi uwo muntu araza cyangwa ntabwo aza? Araza. Ngiye kumwereka. Nimba atari hafi se? Imbaraga z'abakurambere twarazwe n'abakurambere. Ziduha ububasha bwo kumugaragaza. Aho yaba ari hose, niba ari hanze y'igihugu, niba ari mu migabane ya kure. Wamushika ukamuzana? Ndamushika muzane mwerekane kandi mutwike areba. Kahore. Umutwike? Mutwike. Muga umutwike nagiye. Mutwike pe. Uramenye. Mutwike. Mutwike nagiye se. Nitwa kibasha wahawe ububasha na sogokuru n'abakurambere, kandi ububasha yampaye bunyemera gukora byose bishoboka byose. Ndamuzana pe. None se mukareka nkubaze. Uravuze ngo niyo yaba ari hanze ngo wamuzana. Wamuzana gute? Ubu n'ububasha iri hembe wera rifite, urabona ko rifite amashami abiri. Aya mashami rero uko agendera mu kirere n'ububasha Imana yaduhaye n'abakurambere baduhaye. Ariko butuma aho yaba ari hose rimuhura rikamuzana. Rikamuzana, rikamugaragaza. None se nkibariza ikibazo cy'amatsiko. Nguhamagara umbwira ngo uri Tanzania. Urumva? Ukambwira ngo ninguha amafoto ngo y'uwo muntu, ngo uri mu kazi kenshi, ngo ninguha amafoto y'uwo muntu n'amazina. Noneho ndakubwira ndemera ngo utegereze. Noneho nze kubera ko nari n'ubundi hafi yo ku Rusumo, niko nakoze urugendo n'inturutse Kigali, nze umfashe turi kumwe nkuko babibonye ku mafoto uko byagenze. Umuntu utari hafi w'umufasha ute? Umuntu utari hafi umbwira amazina ye, ukanyereka ifoto ye, nta kindi. Amazina n'ifoto? N'ifoto gusa, n'ifoto gusa. N'uri muri Amerika? N'uri muri Amerika, no mu Burusiya, n'uri mu Burusiya, n'uri muri Aziya, abo bose amazina n'ifoto gusa. Ukamufasha? Nkamufasha, afite ikibazo nkamufasha pe. Nkuko ngiye gufasha uyu mukobwa Nyiranzage wacu, abakurambere bagiye kumwereka uwo muntu umuteza ibintu birabi mujabagiro nijoro, nindagira mutwike. Twagiye kanze ndebe ibyo bitangazo ugiye gukorera. Ababyeyi bakuru mutubwira ngo abakobwa kacu mukahamagara umugizi wa nabi kazi uwo mugome nguwo ngawe ngwira umutabare. Mwerekane, mugaragaze, kihagira umukuru, kihagira umukuru, mukuru yamwavuye mukuru cumbi mukuru wakora mwakora kandi muhagira mukubita mukubita icyo hagira mukubita icyo hagira mukubita igihano mukubita umuriro mukubita umuriro mutumure mutumure tumuka tumuka mutumure mukubita umuriro mukubita umuriro mukubita umuriro mukubita umuriro mukubita umuriro ngo mukubita umuriro mukubita umuriro kandi muhe igihano ntazongere guhungabanya n'umunyanzara wacu kano. Okay. Ese muga mwakabyara muri muntu w'abandi ntabupfe? Nababwiye ngende mugaragaza kandi ndamutwika. Muga mutuma bamfunga. Bagufunga kandi yaraguhemukiye. Uriya ni wa mushoferi nakubwiye. Wavuze ko utamugirira. Nta muwe namugirira. Ariko nubwo biranjanze ko yahiye none. Birarangira agiye. Ese mugabo biragenda bite wowe? Biragenda bite? Niba ari igihano abakurambere bamusabiye kandi yagisabiye yo gufasha rikashye wimugira. Ariko inka yawe ngiye kuyigura. Nurahagaze hano nyiguhaye. Wabibonye? Urabibonye? Cyane inka yawe ngiye kuyiguha. Nanjye bitotsi yambujije. Mbibone nawe. Izi ni imbaraga z'abakurambere twahawe. Ibimubayeho nawe yarabyishakiye. Inkuru ngiye kuyisohoza ibi ntabwo nabivamo. Nukuri kw'Imana yarabyishakiye rwose. Mfite n'ubwoba nanjye. Umuntu aragurumana neza agakongoka. Turamutwika pe. Imbaraga ndabyiboneye. Mw'abantu mwe mudukurikiye. Urabibonye. Turamutwika, dutanga ibihano byinshi bitandukanye. Dushobora kumuterura tukamuha mu mugezi, dushobora kumukwitisha inkuba. Ibyo niboneye ndabibonye. Ibishoboka byose. Ese birarangira bite? Birarangira bite? Uyu mukobwa Nyiranzage wacu yifuje ko tumuhana umuntu kandi tukamumugaragariza. Muga mfite ikibazo cy'uko bari bumfunge. Ntawe ugufunga. Amaherezo ya biriya ni ayahe? Uriya muriro wari kugira ngo umukuru umugeze hano kandi umubone. Sibyo mukobwa? Ndamubonye pe. Naho ubundi bwo niba umuhaye imbabazi ndakira kumubona. Umva ibyo mukoze birahagije kandi kuva umbwiye ko norohewe kandi ibimenyetso ndabibonye bifatika. Umva ndaje nguhereze inka yawe nyongere ko y'amafaranga. Okay, rero abantu badukurikiye iki kiganiro ngiye gishoje aha ngaha. Muganga sinzi ibigiye gukurikiraho, akomeza avure uyu nguyu cyangwa ibyo bamusaba cyangwa mwishyura n'inka ye yamuhaye. Iki kiganiro ndagishoje pe, gishoje. Muganga arayikwiye. Muga ni icyo wabwira abantu badukurikiye? Icyo nabwira abantu badukurikiye, nabwira ko abagizi ba nabi n'abagome babaho. Ariko ibyo gukeka ntibagakeke, bajye batugana nkatwe dufite ubuhanga twahawe n'abakurambere, tubagaragariza umuntu nk'uku nguku ugutera ikibazo aho kugira ngo uce hirya no hino ukeka ubutazi. Nicyo nakangurira abantu bose. Okay, Muga wakoze rero kuba wemeye no kutuganirira.